mu murenge wa mukindo kuri poste do sante eshatu zihari imwe gusa n'iyisigaye ikora nabwo haza abakozi bo mu kigo nderabuzima cya kibaye abaganaga aya mavuriro y'ibanze afunze bavuga ko yari abafatiye runini none bongeye gukora ingendo bagana ibigo nderabuzima sinzi ukuntu rero byaje kugenda kugira ngo bahagarare ariko biratubangamiye kuko turakubita urugendo ndetse n'umuntu akaba yaremba kandi byari ngombwa kugira ngo bamwakire umwana nyine yafashwe ahinda umuriro ubwo ngubwo ejo nimugoroba mbajije hano ko bavura asanga ntibakivura ubwo ni bwo kumuzindukana mu gitondo mujyana ku kigo nderabuzima ntajye nyine basanga barwaye malariya bamuha imiti ariko iyo hano baba bavura ntabwo mba narinze kujya kuri kigo nderabuzima hano naje bakamuha imiti bakamuvura agakira ba rwiyemezamirimo baye amavuriro mato yafunze ntibemeye ko tubafata amajwi ndetse n'amashusho gusa umuyobozi wa santire do sante ya kibayi niyo ngana teo jene ibarizwamo izi poste do sante mu murenge wa mukindo avuga ko aba ba rwiyemezamirimo bahagarika gutanga serivisi kuko bagira ibibazo mu kwishyuza amafaranga ya mituweli mu kigo cy'ubwiteganyirize rssb atanga urugero kuri fagitire y'ibihumbi magana inani yatanzwe n'umwe muri ba rwiyemezamirimo akishyurwa ibihumbi ijana na mirongo irindwi gusa ikibazo rero kivukamo usanga aba bakozi b'ubwisungane mu kwivuza bavuga yuko ngo nk'umuntu yabonye imiti itari ngombwa imiti idahuye n'uburwayi yari afite ibyo ngibyo agahita abikata bigahita byinjiza mu gihombo ku agahitamo kubihagarika ku ndumva niba mbyibuka neza nka posite de sante yo mu gatunda yarigeze gutanga fagitire y'ihari y'ibihumbi magana inani bamusigiramo ibihumbi ijana na mirongo irindwi gusa biba byarabaye nk'inshuro eshatu enye abona yuko ibyo byose bigoranye ahitamo kubihagarika mu karere ka kahuyeho n'ubwo kuri posite do sante mirongo itatu n'enye zihari nta yafunze imiryango hari abazikoreramo nabo bavuga ko ara esi ibashyiraho amananiza mu gihe bishyuza amafaranga ku buryo nabo igihe gishobora kuzagera bagafunga imiryango wajya kwishyuza wajya kwishyura ngo warakoze nka pansima bakakubwira ko wapfukiye abantu benshi kandi wararanguye ibikoresho bifite ufite ibyangombwa byose bituma ukora izo ako bakazi bakazikatira bakakubwira ko wakoze pansima nyinshi bityo rero bigakwishyura mu gihombo wajya kwishyuza amafaranga ugasanga aguhaye amafaranga asa n'ukugenera atakwereka uburyo yayagukase akubwira ko nuba ujuriye usubira kurekara amaka kontroverifikasiyo kandi kontroerifiatio bakubwira ko niza n'ubundi zaza iwushira munsi yayo bari bagusigiye wareba kugira ngo usubire munsi yayo bagusigiye ukabyhora ugafatayo ubonye bagasa nabakugenera bikazagirgira gushira mu gihombo bikarangira ufunze nko mu karere kose ka gisagara habarurwaga posite do sante mirongo ine na zirindwi izitarimo gukora zose ni zirindwi kubera imikoranire na ba rwiyemezamirimo umuyobozi wungirije waka karere ushinzwe imibereho myiza y'abaturage dusabe denise nabagaruka kuri uku kutumvikana hagati ya rssb na ba rwiyemezamirimo mu kwishyuza ikiguzi cya serivisi iba yatanzwe kugira ngo rero akenshi hagire izigaragara ko zitarimo gukora akenshi nizo abikorera ariko nabo biva ku mikoranire yabo na rssb ko akenshi muzo dukurikirana hari gihe tugezweho amakuru yuko hari byo batumvikanaho mu bijyanye n'inyemezabwishyu mu gihe zirimo eh, gukorerwa checking bazisuzuma eh, aho rero bikavamo ubwumvikane buke hagati meza mirimo na SSB, rssb bamwe bikabaviramo kuba bazita twashatse kumenya kiwa rssb ivuga ku kibazo cy'amananiza bamwe mu bacunga ibigo by'ubuvuzi bagaragaza mu kubihyura tuvugana ku murongo wa telefone n'umuyobozi muri iki kigo ushinzwe ubwisungane mu kwivuza alexi lulisa avuga ko bishingiye ku makosa abacungiza poste do sante baba bakoze mu kwishyuza iiby'ingenziro bituma rimwe na rimwe amafaranga bishyuje atishyurwa yose n'iyo dusanze bishyuza ku banyamuryango ba mituweli batigeze bagera kuri iryo cyangwa bakishyuriza abantu batari abanyamuryango ba mituweli iyo tubabonye rero amafaranga bari bibi babishyurije tuyakuramo icya kabiri n'iyo abo bantu koko ari abanyamuryango ariko serivisi babahaye zikaba zitandukanye na serivisi zirimo kwishyuzwa ahubwo umuntu akaba yahageza mu kamukora serivisi nkeya ariko bo bakamwishyuriza serivisi nyinshi harimizu batakoze ndetse n'izoidakorerwa kuri iryo vuriro ko murabizi poste do sante hari serivisi zidatanga ahubwo ziboneka ku bihunderabuzima cyagw ku bitaro ariko ugasanga aho bazishyuje batana nazikoze uretse no kuvuga ngo umuntu yishyuje miliyoni yishya magana abiri hario nushobora kwishyura ihumbi ijana kandi yari yishyuje miliyoni kubera ayo makosa gusa imibare dukesha ubuyobozi bw'intara y'amajyepfo kugeza tariki makumyabiri nenye z'ukwezi kwa cumi na kumwe igaragaza ko kuri ubu muri iyi ntara habarurwa poste do sante magana abiri na mirongo inani n'umunani muri izo cumi n'icenda zabarwiyemezamirimo zafunze imiryango karisi y evarisite mu ntara y'amajyepfo